akarere ka Ngoma ni kamwe mu turere turindwi tugize intara y'Iburasirazuba, kakaba kamwe mu 33 tugize igihugu cy'u Rwanda. Gafite imirenge 14 ariyo Gashanda, Jarama, Karembo, Kazo, Kibungo, Mugesera, Murama, Mutenderi, Remera, Rukira, Rukumberi, Rurenge, Sake na Zaza. Kari ku buso bwa kilometero kare 367 n'ibice 74, kakaba gatuwe n'abaturage barenga 338,568 562 batuye ku bucucike bwa kilometero kare 390. Gahana imbibi n'uturere twa Rwamagana, Burengerazuba bw'Amajyaruguru, akarere ka Kayonza, Burasirazuba bw'Amajyaruguru, akarere ka Bugesera mu Burengerazuba, akarere ka Kirehe Burasirazuba bwako. Mu majyepfo yako hari komine ya Muyinga yo mu gihugu cy'u Burundi. Umujyi w'aka karere ni Kibungo. Ni akarere k'ubuhinzi, ubworozi ndetse n'ubukorikori. By'umwihariko ubuhinzi bw'insina nibwo buza ku isonga, kuko igitoki ari umwihariko wa kano karere ugereranije n'utundi turere tw'u Rwanda. Ni akarere gakomeje imihigo mu kubaka ibikorwa remezo bijyanye n'icyerekezo. Ibirenze kuri ibi, ishusho nyayo ubudasabwa akarere ka Ngoma ni kuri uyu wa gatandatu tariki ya 27 Kamena umwaka 2022, hamwe n'umuyobozi w'akarere ka Ngoma bwana Aphrodise Nambaje muri studio za BTN TV kuva isa moya kugera isa mbiri z'umugoroba. Ni mucikwe. Reka mbasuze kandi mbifurize ibihe byiza cyo tubakunzi ba BTN TV. Nizera ko abadukurikiye muri mu bice bitandukanye by'igihugu mukomeje kugubwa neza aho imfura zisezeraniye mu Kinyarwanda kize, baravuga ngo niho zihurira. Nk'uko rero mwabyumvise muri icyo kirango, ni umwanya tujye kureba isura y'akarere ka Ngoma. Byavuzwe neza cyane ko tuza kuba turi kumwe n'umuyobozi w'aka karere mu kanya tuza kwakira muri studio zacu, kugira ngo adufashe kuri byinshi bitandukanye bijyanye n'iterambere, imibereho myiza y'abaturage, ubukungu ndetse n'ibikorwa remezo n'ibindi bitandukanye muri aka karere ka Ngoma. Nge rero ndi Celestin Ntabirushamaho muri iki kiganiro mfashijwe na Trezor ndetse na Jeff Niyonzima kubanga bw'ibyuma, kugira ngo bashe kudukurikira yaba amajwi n'amashusho bimeze neza gatanu kuri gatanu. Abadukurikira kuri channel zacu zitandukanye kuri Star Times ni shereje na gatandatu. Abadukurikiye kandi kuri Canal Plus ni kuri 388. Satellite muradukurikirana kuri channel ya 782. Nizera ko mukomeje kugira ibihe byiza. Ntatinze rero reka mitema ikaze ndetse nanakire umutumirwa wacu n'umuyobozi w'akarere ka Ngoma, kugira ngo atangire atwibwira ndetse atanaduha ishusho cyangwa se isura y'aka karere ka Ngoma. Reka tubaye ikaze muri studio zacu. Murakoze uko mwarimu bimbwiye ngo mbikore. Nitwa Aphrodise Nambaje, nkaba ndi umuyobozi w'akarere ka Ngoma. Hanyuma akarere tuyoboye rero ni akarere keza kera kandi gatuwe n'abantu beza, gafite imiterere cyo twakita klima mu ndimi z'amahanga iringaniye. Ntabwo hashyuha cyane, nta nubwo hakonja cyane. Umuntu atuye biroroha cyane kugira ngo ubuzima bubashe kugenda neza. Aka karere rero nababwiye ko ari keza kandi kera. Ubundi igice kinini cy'abagatuye bagizwe n'abahinzi bakora umurimo cyangwa se umwuga wo guhinga, kandi mu minsi ya none bahinga kijyambere. Wenda mu bihe byatambutse twahingaga mu buryo bwa gakondo, ariko hashize imyaka iri hejuru y'icumi twize guhinga, tugakoresha tekinike z'ubuhinzi, tugahinga kandi tukeza. Ni akarere kera muri buri milimetero kare. Buri gace kose kagize akarere kacu karera, ari imusozi, ari mu bishanga. Twibanda cyane ku gihingwa cy'urutoki. Iyo ukitegereje neza uhagaze mu misozi yako itari miremire, ahantu hose uhabona igihingwa cy'urutoki. Hanyuma ubutaka busigaye tukabuhingamo ibigori, tugahingamo ibishyimbo, duhinga kawa, duhinga imyumbati, byose birera kandi bikera neza. Ariko cyane cyane mvuze ibihingwa biri ku isonga na bitatu. Cya mbere ni urutoki nk'uko nari mbivuze. Hanyuma icya kabiri ni ibigori. Urutoki turinda kuri hegitari zigeze ku 26. Hanyuma ibigori tugahinga kuri hegitari zigeze ku 42. Tugahinga n'inanasi, ngira ngo bibaye atari ukuvuga ngo ni ukwishimagiza cyane. Ndumva tugiye mu rugamba rw'imihigo ku buhinzi bw'inanasi rwose, twaza ku isonga.
duhinga inanasi kandi zera neza tutakomje guhembera ubutaka ngo tuvangemo ibintu byinshi ubwo muri rusange icyo ni kice cya mbere cy'ubuzima bw'abatuye Ngoma icyo cya kabiri kikaba ibikomoka ku buhinzi n'ubundi tubyongerera agaciro bikaba byajya ku isoko noneho abandi baturage basigaye bagakora umurimo wo gucuruza n'ubwo ngo byabitoki biracuruzwa byabishimbo biracuruzwa byabigori biracuruzwa ariko tukabivanga n'ibindi bicuruzwa niyo mpamvu tuvuga ko igice cya kabiri kirimo ubucuruzi ariko budasumbye ubuhinzi hanyuma tukagira n'ibindi bikorwa bitandukanye biri mu karere kacu bikorwa remezo igeze mu karere kacu ngira ngo yishimishe cyane umuntu yavuga ibikorwa remezo by'imihanda buri murenge ugira umuhanda uhuza n'undi murenge ndetse na buri kagari ubu twatangiye gutekereza kujya ku rwego rwa buri midugudu dukoresheje uburyo bwa VUP aho abaturage twibwira yuko ku bikorwa remezo cyane cyane by'imihanda cyo twita feeder road imihanda yo mu cyaro twavuga ko turi ku gipimo cya 90% hanyuma nyuma y'ibyo bikorwa remezo bijyanye n'imihanda dufite amashanyarazi nanone buri murenge ugerwamo n'umuyoboro w'amashanyarazi ariko si mu tugari twose no mu midugudu yose turacyafite ibice by'utugari cyangwa imidugudu bitarageramo amashanyarazi ariko kuri buri murenge nibura dufiteyo umuyoboro w'amashanyarazi uhagera kuri abaturage bacu ku gipimo cya 52 n'igice babona amashanyarazi tukagira n'ibikorwa remezo by'amazi rero mu bushakashatsi bwakozwe twita ISV ya 5 uko niyo mibare ngira ngo ibifatika yindi twaba ari ugutekereza gusa abaturage bacu bavoma amazi ku gipimo cya 82 n'igice uroye imiyoboro y'amazi iragira hirya no hino mu mirenge no mu tugari usibye utugari duke nka dutatu wenda n'imidugudu itandukanye itaragerwamo amazi ariko nabwo dufite ubundi buryo dushobora gukoresha boreholes cyangwa tugakoresha amazi twita inuma abantu bakaba babasha kubona amazi ariko byumvikane ko 18 gasigara akaba ari kenshi ariko kuri 82 n'igice abantu babona amazi meza hanyuma ubwo tuvuye kuri ibyo ngibyo abantu bagira n'amasantere amasantere y'ubucuruzi yango nabyo twabyita ibikorwa remezo abantu bagira amaduka bakagira za moteri amacumbi atandukanye nkuko twabibonye hariya umujyi wacu ni Kibungo ufite rero ibikorwa remezo bitandukanye bivuze ibijyanye n'amaduka n'amahoteli ariko dufitemo n'ibibuga byo kwidagaduriramo tugira stade ebyiri stade y'ibirori na stade y'imikino yitwa Cyasemakamba n'indi twita stade ya Ngoma ariko tuzashakira izina vuba ahangaha nacyo ni igikorwa remezo gihari tukagira n'imihanda itari myinshi ya kaburimbo rwose aho ngaho ntabwo dufite imihanda myinshi ya kaburimbo dufite ibirometero bigeze kuri 60 tuva Kayonza tujya Rusumo tukagira agace ku muhanda ibirometero bigeze kuri 3 uva hitwa Rompu ujya ku bitaro tukagira n'imihanda y'amabuye ifite ibirometero bigeze kuri 4 n'igice iri mu mugi rwagati ngira ngo niyo ngiyo gusa kubijyanye n'imihanda ariko nabyo ni ibikorwa remezo twishimira hanyuma tugiye mu gice kijyanye ni bera umuntu yavuga kimibereho myiza tugira amashuri y'incuke amashuri abanza amashuri yisumbuye tukagira na kaminuza cyangwa se amashuri makuru abiri harimo IPRC Ngoma ubundi yahozo yari IPRC East tukagira ariko na kaminuza yitwa Unique nayo ni ishami ry'uburezi ndetse na technology ubwo ni mu rwego rw'amashuri ariko tufite mu mibereho myiza nanone dufite amavuriro ngira ngo nanone tubigarutseho neza mu karere kacu tugira ivuriro ry'icyitegererezo hôpital de référence ibitaro bya Kibungo ibitaro binini cyane hanyuma tukagira na centre de santé ubu tumaze kugira ama centre de santé 12 ku muturu bakanandi ku buryo twizera ko uri mwaka urangira tuzaba dufite ama centre de santé geze kuri 13 ko arindi tugiye kuza yitwa Gashanda dufite ama poste de santé geze kuri 18 hirya no hino mu mirenge yacu tukagira na serivisi z'abajyanama b'ubuzima ndetse impamvu tubigarutseho nuko twagerageje no gufatanya nabo tubona nibura utuvuriro duto twabo tugeze kuri 199 twita ibyumba by'abajyanama b'ubuzima aho batangira serivisi impamvu yabiduteye ya mbere nuko umujyanama yatangiraga serivisi muri salo abana bakina kandi wenda hari uwaje gushaka serivisi irimo nibanga cyane cyane ku buzima bw'abantu ubuzima bw'imyororokere duhitamo ko
bagira icyumba kiri annex ku nzu isangwa tuyemo kugira ngo ajye gitangiramo service. Dufite ibyumba rero bigeze kuri 499 ariko turacyakomeza kwagura. Hanyuma mu bijyanye n'imibereho myiza twavuga uburyo bwo gutura abaturage ba Ngoma ku gipimo cya 89 nabyo ni ISV ya gatanu yabigaragaje. Dutuye mu midugudu hanyuma iyo midugudu imwe iracyari isanzwe imwe twatangiye za 96 98 twatangiye gutekereza kuyivugurura ariko tukagira n'imidugudu y'icyitegererezo yigeze iwacu ngo tumaze kugera ku midugudu ine. Dufite umudugudu w'icyitegererezo uri Rukumberi, umudugudu w'icyitegererezo uri Murenge wa Kazo, umudugudu w'icyitegererezo uri Murenge wa Mutenderi n'uwo tuzataha ejo mundi ku itariki yo kwibohora muri Jarama hafi yacu n'abaturanyi bacu b'i Burundi. Ubwo nabwo n'uburyo bwiza bwo gutura. Tukagira rero amazu arasanzwe ari aya 2-in-1 cyangwa se 4-in-1 nabyo ni imibereho myiza. Ngira ngo nihuse ubuye ndavuga akarere n'ibikagize abaturage bo bari babivuze mu byatwakiriye ariko hari nk'imiyoborere. Abaturage bacu ni abaturage bayobowe neza kandi bayoboka. Abaturage bayoboka kuganira nabo kuri gahunda za leta biragenda. Yivuga mituweli, yivuga guhuza ubutaka. Nababwira ko turi mu turere twagerageje guhuza ubutaka cyane ku buryo hari aho dufite ibyanya bihuje kuri hektari 200, 180, 300 abantu bahinga ukabona bahingira hamwe kandi ukabona bitanga umusaruro. Hakabamo ndetse n'icyanya cya 22 Ngoma 22 icyanya cyuhirwa turimo duhingamo ibintu bitandukanye. Navuga rero ko ibi bidushoboza kugira ngo tubigereho iyo miyoborere nuko abaturage ba Ngoma bitwa intarama na guhiga batorejwe mu itorero rikuru ryitwa intarama na guhiga ariko bakagira n'andi matorero ashamikiyeho. Tukagira n'itorero rigera ku mudugudu, tukagira na za gahunda zihariye ngira ngo umwanya nk'uyu ngo twasangize abandi. Tugira gahunda zitwa igiti cy'ibisubizo n'uburyo twakira abaturage ku wa kane umuyobozi w'akarere cyangwa abandi bayobozi bagahura nabo bitagombye kujya mu biro umuturage akagenda yisanga. Tugira gahunda yitwa nk'ituriki Rwanda niyo duhuriramo ifite ibyiciro bitatu umuntu nturi wenyine irimo igice kivuga ngo baho neza munyarwanda hanyuma ikagira n'ikindi gice gikomeye cyane kituma umuntu atigunga kivuga yuko ngira nkugire umuntu ntabe wenyine ngo agende abenye mwigendaho. Ibyo iki kintu kitwa nk'ituriki Rwanda niyo ni gahunda nziza twimitse hari iwacu. Tukagira isibo ngira ngo amakuru mufite ku isibo ni uko isoko yayo cyangwa se inkomoko yari mu karere ka Ngoma mu murenge wa Rukira mu kagari ka Nyaruvumu niho yaturutse isakara igihugu cyose. Izo gahunda mvuze impamvu nzizanyemo zituganisha no ku mihigo mu buryo bwo kwesa imihigo iwacu dukora duhita dushingiye ku mihigo ariko tudahiga twenyine duhiganwa n'abandi. Bituma ndetse hari n'akandi kadasanzwe twe twahize iwacu mu muryango tujyana n'indangamanota kuvuga ngo buri rugo umuturage agomba kwitegura ko umwaka ugiye kurangira cyangwa se igihembwe kirangiye abona birote umugabo n'umugore bamurikira abana n'igihe abana bavuye ku ishuri bakababwira ati natwe twahize ibi dore ibyo amanota baduhaye. Iyo ndangamanota renza ntabwo tukagira n'ikindi kintu gikomeye na saa kijya kituyobora kitwa isaha y'imihigo ngira ngo n'akandi gashya kari iwacu ku buryo ni application tugira muri za telefone zacu abayobora kuri rw'akarere n'imirenge ndetse dusangiza n'abandi bose babishaka kugira ngo bakurikirane uko imihigo yacu tugenda tuyishyira mu bikorwa igihembwe ku kindi ku buryo umuntu afite smartphone ashobora kujya kuri iyo application agahamagara akarere ka Ngoma abatuye umwaka bahize imihigo 103 bageze kuri 81 n'igice mu mihigo y'ubukungu bageze ahangaha mu mihigo y'imibereho myiza cyangwa se imihigo y'imiyoborere. Iyo saha rero tukaba tuvugana yuko ari ikintu kidufasha. Hanyuma ngarutse wenda ngana ku nshaka kwitsa nk'uko dufite ibyo kurya tukagira n'ibyo kunywa kandi mu bibaho byose nta kirutira umwana w'umuntu kurya no kunywa. Niyo mpamvu duhinga hari aho twabonye hariya ibigazi dushobora kubyazamo amamesa ariko ibyo byo kurya tubonye twe tukabirya nk'abana b'abantu ariko tukabiha n'amatungo yacu turanorora. Dufite amatungo atandukanye inka tugeze hafi 38,000 zirimo izo tubona mu buryo bwa girinka gahunda ya girinka zigeze ku 600,000 hafi na 600,000 ariko hakaba n'izindi zisanzwe abantu borora ndetse bakaba bakitura. Tugira n'amatungo magufi atandukanye kugeza ku nkwavu n'inkoko
dufite n'abafatanye ibikorwa benshi muri cyo gice yabitwa gikuriro Caritas imishinga ya YWCA SFH PSF madini n'amatorero ndetse ni twageze mu bikorwa binini tugomba gufatanya nk'ibyibi gukemura ibibazo bibangamiye imibereho myiza y'abaturage tuba turi kumwe twubaka amazu y'abatishoboye nk'uyu mwaka twubakaga 337 twarajyanye abadivantiste abacuruzi n'abantu ku giti cyabo nk'iriya gahunda yitwa nk'iturikirwana nakubwiye hari umuturage umwe wiyemeje aravuga ati genzu bakira umuntu iyo umuntu ageze kuri urwo rwego bari ibintu bishimishije ngiyi ngako akarere ka Ngoma nababwiye ko ari keza kandi kera kandi gatubiye n'abantu beza Arakoze cyane murakoze cyane Meya ni umuyobozi wa karere ka Ngoma ni Aphrodise Nambaje akaba ari turi kumwe muri kano kanya turimo turareba isura ya karere ka Ngoma ndetse umuyobozi w'aka karere akaba nayo duhaye neza cyane turaza kwakira telefone zanyu murazibona kuri screen zanyu ni 0786 6685 3 aho ngaho waba uri Ngoma waba ukomoka Ngoma uri mu bindi bice bitandukanye by'igihugu nubwo uri hanze y'u Rwanda turaza kukwakira ikibazo cyangwa igitekerezo ushaka kubaza umuyobozi w'akarere ka Ngoma ari hano kugira ngo gusubize nubwo dufite umwanya utari munini Meya umwana bivuze neza ko mukora ku ntego mukorera ku mihigo abantu barabibuka makunze kugira mufatira umwanya wa kabiri mutirira igikombe rwose muhereje cyangwa se imbere ya kuba perezida wa Repubulika byaragaragaye kenshi mwagarutse kuri byinshi mwabivuze nk'umuyobozi abadukurikire ka none tubereke n'abaturage icyo bo bayivugaho kubanga bw'ibyuma mumfashe dusubire ku buhinzi twabonye ko arako karere ka mbere mu Rwanda gafite ibitoki cyangwa se igitoki nyacyo cyiza bajya vuga ati ni iki kibungo ni nawo mujyi w'aka karere ka Ngoma ndetse yabigarutse n'inanasi ko ari uko n'ubundi buhinzi butandukanye reka kubanga bw'ibyuma dufashe tubanze turebe ku bijyanye n'ubuhinzi Mu mwaka w'ibihumbi 2006 nibwo nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yatangije gahunda yo gukorera ku ntego yiswe imihigo. Kuva icyo gihe kugeza ubu gukorera ku mihigo bimaze kuba umuco kuri buri munyarwanda wese. Uyu mwaka w'ibihumbi 2019 ibihumbi 2020 akarere ka Ngoma ntikasigaye inyuma mu mihigo. Bimwe mu bikubiye mu mihigo y'uyu mwaka akarere ka Ngoma kahize harimo kongera umusaruro kuri hegitari ku bihingwa byatoranyijwe nk'ibigori, imyumbati, umuceri, ibishyimbo, urutoki n'ibindi, hakabamo no guhinga imboga ndetse n'imbuto z'ubwoko butandukanye. Mu gufata neza umusaruro wabonetse, akarere ka Ngoma kubatse ubwanikiro ndetse n'ubuhunikiro. Turagira ubwanikiro. Ibigori bya mbere twahinze byarapfuye. Kuko twarabisaruye tubigeje mu rugo bikanyagirwa, bikabura, bikangirika, ngo nta n'isoko ryari hari. Noneho banabana n'abyana no ku isoko rimwe bikagaruka. Kubera ko basanze bitumye rimwe harimo n'ibitameze neza. Ariko kugeza umunsi akamaro ku bwanikiro nuko iyo umaze kuzana ibigori ukabishyira mu bwanikiro uhita ubona umwanya wo kujya gukora indi mirimo. Tangiye nkinga utunanasi duke ikibanza kimwe ibibanza bibiri njyana nzamuka ubungeze nibura ku ibanza nk'umunani cyangwa icumi ku buryo kuri konti nashobora kuburaho nibura ibihumbi 800. Kuri uyu mushinga turimo gukora urusenda byadufashije gutera imbere byatumye umuntu yifuza cyose akigeraho kubera umushinga wateye uru rusenda waje. Ndimo ndasarura izi mbuto za chia seed. Ni umushinga utangiye vuba ubu nibwo utangiye bwa mbere. Kuko bundi waje ubushize ariko byari biri mu igerageza ubu nibwo dutangiye umushinga utangiye muri iyi sezo. Kandi iyo urebye n'igiciro cy'amafaranga ubona kiri hejuru. Ubwo rero navuga ngo n'ubundi twishimiye yuko tuzajya tuzihinga n'ubu mushinga utangiye. Kuko ikiri ubu ngubu kirabarwa muri bitatu ariko ni mu buryo bwo guteganya ku buryo kizagera hejuru kikagera wenda nto mu icumi. Ubwo nahingaga amashu n'inyanya ariko bamaze kuduhugura badushakiye kino gihingwa cyawe kuko ari igihingwa kigezweho gitanga umusaruro kandi gitanga n'inyungu. Niyo mpamvu nafashe iya mbere kuba aricyo nshyira imbere cyane ku buso burambuye. Maze kwiteza imbere ubu ntanga mituweli ku gihe ubona narayitanze mfite abana ndiyira sogonderi mfite inzu nziza yiciriritse itafari mbamo mfite moto ngendaho ngiye gusura imirima yanjye
muri rusange nateye imbere ku buryo bugaragara ku buryo integura mu minsi iza kuba nange nabona wenda nk'imodoka yatwara umusaruro wanjye kandi nyikesha kirya gingwa cya watermelone. Okay, murabyumvise rero meya mwe mwevuzeho cyane ariko abaturage nabo bo mu karere muyobora hari byinshi bashimangiyeho. Reka mfate nk'undi muntu utamugira icyo mvuga ku inzira ubwo muntu waduhayeho ishusho ngari y'ubuhinzi mu karere muyobora kangoma. Murakoze cyane giraga ikintu umuntu yagarukaho kitari cyavuzwe nuko duhinga n'umuceri. Umuceri kandi mwinshi mu bishanga bitandukanye tugeze kuri hektare igeze ku 1900 kandi duhinga inshuro ebyiri kandi ku musaruro wera kuri hektare biri hagati ya toni 6.7 ku buryo twizera yuko nidukomeza no kuhinga neza tuzajya nako tugira uburyo bwo tuhohereza mu zindi ntara ndetse byanarimba tukaba twanahohereza no mu baturanyi cyangwa no hanze kure uhaba umuceri wa Ngoma nkuko tujya twumva umuceri wa Kayonza cyangwa Pakistan. Ikindi nagarukaho cyane ni mu buryo bwo gufata neza umusaruro. Buriya tugaragaje ko dufite uburyo gufata neza umusaruro twubaka ubwanikiro n'ubuhunikiro turabufite. Dufite ubwanikiro umwaka twubatse 93 bwiza bugezweho bushobora gutuma ibigori by'abaturage bitangirika cyangwa bigira aflatoxin. Ariko dufite n'uburi bw'abaturage gakondo bikorera bigeze hafi mu 2500 ku buryo utabasha kugera ari ahubatse ubwanikiro bwa kijyambere abikorera mu rugo iwe kandi agafata neza umusaruro. Hanyuma ikindi navuga nuko tuburiya duteye imbere cyane ku buhinzi bw'imboga ntabwo nari nabuvuzeho. Nuzi wacu cyangwa n'abakurikira watermeloni nyinshi ziribwa muri uyu murwa ntekereza ko ziva hakurya iwacu Ngoma yitwa za Rukumberi na za Mugesera na Sake. Hanyuma tukagira n'ibinyomoro byiza, tugira amashu meza, tukagira intoryi nziza, inyanya nziza, iwacu birahera, imbuto n'imboga tubikizeho. Ariko ubwo hari ibindi byari byatakaye nari navuze nuko mu byo twororora n'amafi. Dufite ibiyaga byiza bitatu, ikiyaga cya Mugesera n'ikiyaga kinini cyane, tukajyana n'ikiyaga cya Sake, ikiyaga cya Birira. Ndetse abakora ubushakashatsi mu kurya amafi bavuga ko amafi ava muri ibyo biyaga ashobora kuba ari mu ya mbere aryoha nange kuvuga mu Rwanda ariko muri Afurika ntabwo naba nibeshye. Nagira ngo ibyo nabyo bitaza gutakara kuko biri mu bituma kacu kaba keza nkuko nabivuze kakabanyaburanga kakaba karere k'ubuhinzi. Murakoze cyane meya, murakoze cyane. Munabikomojeho cyane ku bijyanye n'ubworozi muti amafi ibiyaga turabifite amafi aryoha mu Rwanda muti no muri Afurika. Reka turebe ku bundi bworozi mwari mwabivuze ariko se abaturage bo borora bate, ese bakurikiza gahunda y'ubworozi navuga bwa kijyambere cyangwa se ijyanye n'igihe? Trezoro kubanga bw'ibyuma dufashe turebe ku bworozi bw'akarere ka Ngoma. Abaturage b'akarere ka Ngoma bahawe inka muri gahunda ya Gira inka Munyarwanda, ubu bishimira ko nabo batangiye kugerwaho n'ibyiza byazo. Mirahaka babona ifite amezi makuru niramuka ibyaye nzitura abagenzi banjye nabo mboroze nyine nk'uko nanjye perezida yangiriye ubuntu akampa inka nanjye ndashaka kuzoroza n'abandi bagenzi banjye. Uko 2000 zimaze kuvanamo inzu avanamo n'inka. Okay, hano rero hari mu bijyanye n'ubworozi mwari mubikomojeho n'amatungo mwayakomojeho, sinzi ndicyo mwakongeraho kugira ngo mukanya gato turebe n'uruhare rw'abaturage mu bijyanye n'ibikorwa remezo. Akarere wundi ubworozi n'ubuhinzi birajyana kuko njye mbyita impanga nabo navuga ngo kimwe n'ikirumo cyangwa gikuru kuko iyo uhinga neza uranorora kugira ngo niworora ubone n'ifumbire. Ariko nari ndabizi neza ko nibyo duhinga tweza biba ngombwa ko tubiherekezanya n'ibikomoka ku bworozi bwacu ku matungo yacu. Urumva harimo ko twatetse ibitoki ariko dukeneye no kubona inkoko ibirisha. Bivuze rero ngo birajyana iwacu birakorwa korora cyane cyane kuko twavuze ko dutuye mu midugudu, habaho gahunda yo kororera mu biraro.
tugira n'ibikumba wenda ntabwo ari byinshi cyane ariko birahari haratwubatse imidugudu y'icyitegererezo hanyuma tukagira n'ibiraro rusange abandi bakagira ibiraro by'abantu ku giti cyabo byariye twororera mu biraro uruhe ntabwo amatungo yacu aba mu gasozi nta nubwo tugira wenda kukorora inka tugira amafamu menshi aho tufite amafamu ni mu murenge nk'itatu umurenge wa Mutenderi cyane n'umurenge wa Gashanda na Rukira ariko ubundi ahandi wabonye ko yibonye barorera mu biraro urugo kandi bimeze neza biratanga umusaruro ku buryo nko kubijyanye na umusaruro tubona wacu nubwo tutagera inka zingana wenda n'utundi turere ariko tugera kuri litiro zigeze kuri miliyoni ebyiri ku mwaka ntabwo ari rero ayo ni atari make ni amatanga n'imvura ashobora gufasha abantu bacu mu mirire bikagenda neza numva ubuhinzi bwacu n'ubworozi birajyana na biriya nababwiraga byo mu biyaga tugira ibihe dufunga twari dufite proje yadufashaga korora neza amafi ariko twagira n'ibihe dufunga nk'ubu twarafunguye mu mezi atatu ashize twari twafunze ariko muri uku kwezi gutangira twarafunguye ku buryo buboneka ku bwinshi aricyo naho wenda tuza kubona umwanya uko ari umuntu yavugishije imvugo cyangwa ingambo ariko ashobora kwerekera no kubijyanye na amashusho n'ibindi bikorwa remezo cyane cyane ku mihanda twagerageje gushyiramo imbaraga cyane imihanda yo mu cyaro kuko twari tuzi neza yuko ari byo byafasha abaturage bacu ko umusaruro ugera ku isoko tugerageza gukora ibishoboka byose ubu tugeze no kuri faze kuko inyinshi twarayikoze ariko tugeze kuri faze yo kuyifata neza tonase kuko umuhanda w'igitaka utawusanye mu myaka itatu ushobora gusa n'ubundi ukaba utakiwufite Meya umwami wavuze mu nyemerere dukurikira abaturage icyo bavugaho hanyuma ku bikorwa remezo turasa nk'ababihuza turareba imihanda ariko niho tuza gusanga n'aya mashanyarazi n'ibindi mwari mwakomojeho ese abaturage barabyishimiye abadukurikiye reka tureke ibikurikirane Trezoro kubanga bw'ibyuma wadufasha kugira ngo umusaruro ugere ku masoko hasanwe imihanda itandukanye yatumye ubuhahirane bworohera buri wese mbere byatwaraga nk'iminota nka 30 ariko ubu ngubu 15 tuba tugezeyo kandi cya kabiri moto zacu ntago zikunda kwangirika kuko aba ari umuhanda mwiza tugendamo neza muri make umuhanda uringaniye umeze nka kaburimbo ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma bwadufashije kugira imihanda myiza tukageza abagenzi amahoro natwe tukaba dusigaye dusa neza kuko nta byondo tugihura nabyo uyu muhanda mbere n'ubundi utarakorwa gutya ntago ari mwiza kwagendagamo rwose kuva nk'izaza nko kugera hano ku murenge uvuye hari kuri paruwasi kugera nk'aho ku murenge kwahakoreshaga nk'iminota yenda nka 40 ariko iminota 10 mba ngeze hariya ukozwe ni urako nibwo bari kubukora nta nubwo barawurangiza hari inanasi ziva mu murenge wa Mugesera zamukiye hariyo n'abanyakigali baza kuhagura inanasi ibitoki urumva ko rero n'abaturage kandi bajya kugurayo ibintu bakeneye bitewe mbega ni ryo soko nyine bakoresha umva uyu muhanda rero uzajya ubafasha mu gutwara ibintu akarere ka Ngoma kakwirakwije amazi meza kugira ngo ubuzima burusheho kuba bwiza so kuba umunyeshuri atajya kuvoma mu gishanga ngo azajye ku ishuri ariko baraza akavoma kandi akajya no ku ishuri aya mazi tutarayabona ntabwo abantu twatumeze neza kuko twavomaga amazi mabi yandushye kubungo turi kuvoma amazi neza ubu tuvuga abaturage begerejwe amashanyarazi muri uyu mwaka bishimira ko batangiye kuyabyaza umusaruro uyu muriro nk'ikintu wafashije abaturage wasanga nko kwiyogoshesha byabaga ari ikibazo ugasanga nko gushesha nabyo ni ikibazo bajya gushesha amazutu ngira ishizemo abaturage ugasanga ibyo bagiye gushesha babisubije mu rugo ariko kubera ubu hari umuriro usanga barashesha bakageza igihe bumva ibyo bajyanye birangiye nko gukoresha nk'inzugi wasangaga ari ikibazo nko kurukura kibungo tarasiporo ugasangira goranye ariko aho umuriro ugereye hano byabaye byiza urugenda rukora bagahita barutwara ntago rugitinda abatuye akarere ka Ngoma bishimira ko bavuye mu bwigunge kubera sitade nziza yo ku rwego rw'igihugu bubakiwe twabayeho dukonje ukureba iterambere rigenda riza birasaba ko natwe abana bacu bato bari inyuma yacu kubazazamuka bashyushye kuko twagize amahirwe tukabona aho bidagadurira bwaha abaturage twe bwanu twungukira kuba twabonye byibuze aho twidagadura natwe tukabona aho ibyishimo byacu bigana nicyo ngicyo kiba gihagije buri muntu wese nkanjye ni urugero mba mu makwasiteri ntwara kwasiteri nanjye nihere w'abakiriya baziyongera kuba nabazana baje kora umupira
umuturage ufite amahoteli nawe azagira amahirwe, uwo mu mabutike nawe azacuruza, ingeri zose zizazamuka. Nk'urubyiruko twari twarabuze twidagadurira, ubu ngubu turishima cyane kuko bamaze kugaragaza football, bigaragare ko tugiye guteza imbere impano zacu. Twari twarabuze tugaragariza impano ariko ubu bigiye kugaragara. Karere ka Ngoma gafite umwihariko witwa isaha y'imihigo. Iyi ni gahunda ifasha abakozi b'akarere kumenya aho imihigo igeze yeswa mu buryo bw'ikoranabuhanga. Ni bamwe mu baturage batandukanye n'ibikorwa remezo byinshi mwarimo bikomoje, ariko sinzi n'icyo mwakongeraho kuri ibi bivuzwe cyangwa se kuri ibi baturage bagaragaje nk'ibyishimo. Nubwo turi mu gihe cyo kwirinda COVID-19 nayo turaza gufata umwanya muto tugaruke turi ingamba muri Ngoma, ariko ku bikorwa remezo sinzi icyo mwakongeraho muri ibi. Ngira ngo wenda ibyo abaturage bavuze ubundi byumvikanaga, ariko ku bijyanye n'imyidagaduro cyangwa guteza imbere impano, ntabwo mu myaka yatambutse twashoboraga kujya mu Rwanda n'abandi tuvugiye ngo turimo abasportifu dukina football ihambaye cyangwa se basket cyangwa n'indi mikino. Ariko nk'uko babivuze twararebye turavuga ngo nidusigara inyuma mu bijyanye na siporo, kuko siporo n'ubuzima, siporo irimo terapi, iravura, ituma abantu batigunga, izana ubusabane. Turavuga ngo reka nawe dushyire imbaraga dutangira gutekereza nk'icyo kuvuga ngo babone stade y'amaguru, uzi ko umupira w'amaguru abantu barawukunda, ariko tuvuge ngo n'abakinnyi b'umupira w'amaboko, buriya muri kiriya kibuga harimo ibibuga bya basket, ibibuga bya volleyball, tennis, ariko cyane cyane iyo tuvuze icyo bavuze ari cy'impano zabo, gukina no kwidagadura, ibirori bafite amatrupe abyina. Ariko muri Ngoma wenda ibyo ntibyasohotsemo, nta football wenda duhiganwa n'abari hano i Kigali n'ahandi, kuko dufite ikipe yitwa Aphrodise bayimaze igihe kinini mu cyiciro cya kabiri. Ariko kuba bonyine stade baratubwiye ngo natwe tugomba kujya mu cyiciro cya mbere kugira ngo fushe ubusa, ku buryo korona itaraza cyangwa zimo lockdown, bari muri pole bari barimo baraba mbere. Turatekereza ko nibinasubukurwa tuzakomeza gufata uwo mwanya kugira ngo dukinire kuri iriya stade turi no mu cyiciro cya mbere. Ariko biratugira n'abana bafite impano zo gukina umukino witwa kungufu. Dufite club nziza yitwa Black Eagles, irimo abana bakina ku rwego mpuzamahanga, bagira umwanya wo gutraveling bakajya gukina mu Bushinwa n'ahandi, ariko no mu marushanwa menshi ya East Africa cyangwa se abera mu gihugu hano. Bafite ibikombe bigeze, bamaze kugira ibikombe bigeze mu 26, imidari igeze kuri 60, so kuba niyo n'indi mpano nagira ngo mbigarukeho. Ariko mbabwira ko sport ubuzima, le sport c'est le secret de l'éternelle jeunesse. Iyo umuntu ashaka kuramba akora siporo kugira ngo banabikunde, natwe erega biranajijura, bituma umuntu agira exposure. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Ikiganiro ni isura ya karere ka Ngoma, turimo turareba byinshi bitandukanye bibarizwa muri aka karere, gukura ku mihigo, imibereho myiza y'abaturage, ibijyanye n'ibikorwa remezo, ubukungu ndetse n'ubuhinzi n'ubworozi twabigarutseho, n'ubuzima birumvikana biza mu mibereho myiza y'abaturage. Ariko ku mibereho myiza y'abaturage yavuzweho byinshi. Trésor, ku bangabwe ibyuma dufashe turebe ese imibereho y'aba baturage ba Ngoma ihagaze ite ku buhamya bwabo. Muri uyu mwaka w'ingengo y'imari kandi abaturage batishoboye mu karere ka Ngoma bubakiwe inzu nziza. Yewe kuva mbayeho nabayeho mu buzima bubi cyane. Ubuzima bubi cyane mbubamo, maze kububamo ngera igihe cyo gushaka nshakira mu buzima bubi, kuko niho navukiye n'ubundi mu buzima bubi. Ariko noneho maze gushaka nkomerezaho gutyo no kubyara, ubwo ubuzima buranshanga cyane rwose. Mu byo nishimira, sinagiraga mituweli, banyizeza ko bagiye kumpa mituweli, banyizeza ko bagiye kumpa aho kuba, ndabyishimira cyane ndetse numva biranejeje. Nyuma y'uko mpawe inzu narishimye cyane, n'abana barishima. Ingamba mfite ngiye guhera kuri fondasiyo leta imaye perezida wa repubulika, nanjye ngire gute mere hahandi kuri ya fondasiyo, nanjye ndebe yuko noneho nazamuka, abana banjye bagiye kwiga, bundi ntago bigaga neza,
ishuri ry'incuke barishyize hafi, abana banjye bagiye kujyamo biga muri primaire nabo bagiye gukomeza kwiga bivuze nta kibazo, natwe twivuze ubwo ingamba mfite nanjye ni ugukora nkagira gute nanjye noneho nkakomerezaho. Akarere ka Ngoma gafasha imiryango iri mu bukene bukabije kubusohokamo, ubu binyuze muri gahunda ya VUP hatanzwe imirimo ituma abaturage bivana mu bukene. Icyo nshimira Perezida wa Repubulika nuko ashyize muri VUP, nkabona ndi kwiteza imbere, nkabona nabonye amatungo itungo noroye. Nicyo nshimira Perezida wa Repubulika. Uhamya natanga nuko mbona icyo kujya, nkabona amavuta yo kwisiga, nkabona isabune, nkabona icyo kujya, mbega nta kibazo kiri mu rugo. Kugira ngo umuturage w'akarere ka Ngoma hagire ubuzima bwiza, hapima indwara y'umwijima wo mu bwoko bwa C, hepatite C, ku baturage bafite guhera ku myaka 15 kuzamura. Byadushimishije cyane rero kubona leta itwitaho ikaza kudupima hepatite ku buntu, kuko twebwe bwacu ntabwo twabona ubushobozi bwo kuba twayivuza, ariko twishimye cyane rwose kuba abaturage twaje kuyipimisha hano ku buntu. Turashimira leta. Gahunda y'imihigo y'umuryango, imihigo y'urugo yahinduye imyumvire kuri bamwe mu batuye akarere ka Ngoma. Mbere tutarahiga, nimba waravuga guti ngiye guhinga, wezaga nk'amasoro 15 kumva arayo ngayo. Ariko ubu ngaho bizeye mu bintu by'imihigo, urahiga uti nzeze umufuka, ugaharanira kuzabona wa mufuka koko. Aha ngaha dufasha kwivuza duturutse ni hafi cyane, haratwegereye. Ubundi twakoraga urugendo tujya izaza, ariko ubu hano ni hafi, tuza mu gihe gito, ntabwo bitugora. Ubundi nkanjye amadepansi nakoreshaga, navaga mu rugo nteze nkagaruka nteze, kandi wenda nanarembye cyane, ugasanga ni ibintu bingoye kujya kwivuza. Ariko ubu ngubu byabaye byiza cyane kuba twarabonye aha ngaha. Guha icyubahiro abazize Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, akarere ka Ngoma kari kubaka urwibutso rwa Jenoside i Rukumberi. Icyiciro cya mbere cyo kubaka imva cyari mu mihigo y'uyu mwaka. Uyu munsi amarira dufite ni amarira y'ibyishimo. Mu byo twaganirije ababyeyi bacu, twababwiye yuko tutazabaherekeza agahinda, tuzabaherekeza tunezerewe twishimye. Twahagaze hano kenshi tuvuga ibibazo, uyu munsi nta kibazo na kimwe tubiherekesha ababyeyi bacu. Okay, hano twarebaga kubijyanye n'imibereho myiza y'abaturage. Mwari mwabikomojeho Meya, reka tuhite tujya mu buzima gatoya. Ngoma kimwe n'andi mu gihugu, ingamba zo kurwanya COVID-19 zirakomeje. Ubu ukuru n'umuntu utumwa tubwira ko mwitwara mute cyangwa muhagaze bwuma, muri mu ngamba neza? Turi mu ngamba neza. Nyikimenyimenyi imburagasari muri corona cyangwa COVID ntabwo irajya mu giturage cyacu, mu midugudu yacu, abaturage batuye mu mirenge. Twagerageje gukora ibishoboka byose kugira ngo itazatwinjirana, ndetse nanavuga yuko kubera yuko Ngoma isa n'aho ari irembo, istigate irembo riturukamo izi modoka nini zigenda, twagize na za quarantine tuzitwaramo neza. Uyu munsi abaturage bazinyuzemo bagiye bafashwa, nabyo biragenda neza. Hanyuma ahasigaye ngira ngo ni ugukomeza kubwira abaturage bacu ko corona irahari. Kera nayivuze ngo kera, ariko hambere aha ngaha igitangira bayo ni Ishinwa cyangwa se yazengurutse yanyuze muri Amerika ijya muri Aziya imanukira muri Afurika y'Amajyaruguru. Ariko ubu noneho natwe dufite cases ku buryo abantu batagomba kwirara. Nabwira abaturage gukomeza neza mu ngamba neza, kandi ni ibintu byoroshye. Ni ibintu cya mbere ni neza mirongo itandatu umuntu agakora isuku yo mu ntoki, hanyuma tukirinda ibyo guhoberana, kwegerana cyane, twite usanga abantu bikubanaho, tugahana intera ya metero n'udupfukamunwa igihe cyose tugomba kuba turi mu ruhame cyangwa ihuriro. Tugiye guhura n'abandi bantu benshi mu isoko, mu maduka, ahantu abantu bashobora gupfukamunwa. Ibyo urumva ko ubundi ntabwo byakabaye, kuko ntacyo bashobora mu cyaya umuryango wabura. Ntabwo umuryango twahoze tureba hariya
igihugu cyashyigikiye umuryango nawo ugatera intambwe nk'uko bahoze babivugana n'umuntu yabura agapfukamunwa ka 500 kandi twagize n'amahirwe iwacu twabonye n'inganda ebyiri zitudoda aho babona batubanguza za kurugero n'igi Kigali duhagaze neza rero turafashanya inzego zitandukanye z'ubuyobozi z'umutekano turifashisha inzego z'abagore SNF turakorana n'inzego z'urubyiruko youth volunteers buri wese arahagarara mu mwanya we ariko nini mbivuga nti sivugiye uko buriya umuryango wa muntu nago burabasobanya umwe babiri batatu babara aho ngaho kuri centre cyangwa se bari mu mudugudu bashobora kutabyitwararika akankoresha iryo jambo cyangwa se bakabikerensa abo nabo tubereyeho kubahwitura turababwira nyamuneka sigaho kuko ntaba ari wowe ntaba ari jye ngo ejo mu gitondo umudugudu ugire gutyo urimbuke hejuru y'ikintu cyoroshye guhangana nacyo buriya icyo dukundira n'Imana yaturemye turi abantu yaduhaye ubwenge uzimbyo gw'ibindi byaremwe muri ya dufite perfection uko bukiye kubwije dushaka n'izindi ngamba nkabavuga ko rero duhagaze neza mu ngamba kandi tuzayitsinda urakoze cyane mu kanya gato turaza kureba n'ibidukundira twakira abantu batatu kuri telefone hari benshi basabye ubuvugizi cyangwa ibyo twabariza karere ariko ndabona umwanya utegeye kudukundira gusaba bafashe turebe abarimo bari bifuje ko nabo bashyirirwaho isoko bahahiramo kubanga bw'ibyuma dufashe gato turebe iyo nkuru y'abarimo basabaga ko bashyirwaho isoko cyangwa se iguriro ihahiro ryabo tariki 5 ukwakira buri mwaka u Rwanda rwizihiza umunsi mpuzamahanga wa mwarimu aho abarimu bisuzuma bakajya inama n'inzego zitandukanye mu cyatuma ireme ry'uburezi rigerwaho ariko nanone bakagaragaza ibikibabereye imbogamizi abo mu karere ka Ngoma barasaba ko bashyirirwaho isoko rusange bijyanye n'umushahara wabo bityo ngo hari icyo byabafasha isoko ryatugirira akamaro cyane wende turebe nko ku rugero rwa gisirikare udusanga nanone bifite akamaro kuko iba uko abandi bagora ku isoko ntabwo ariko bigurishwa hanga kandi kuri twebwe natwe abarimu bibaye mu mwuga wacu w'uburezi ibyo byadufasha cyane kugira ngo natwe tugere tubone wena no wa mushahara wacu mukeya nawo tugirire akamaro muri iyo soko tuba twaha natwe kuri mwari muri iyo soko turamutse tubibonye byabara akarushye ku buryo bwa muri bwa bushobozi bwacu leta tugenera twaje tubasha natwe kwihaza mu bibuga tukagura ibintu ku giciro gishya iyo urebye umushahara duhembwa ukareba n'ubuzima bwo hanze uko bumeze usanga ari ibintu bitandukanye cyane ubuyobozi bw'aka karere ka Ngoma buvuga ko abarimu bakwiye kwishimira uko babayeho ariko nanone ngo buzakora ubuvugizi Nambaje Aphrodise ni umuyobozi w'akarere ka Ngoma icyo bavugaga rero bijyanye n'isoko isoko nyine twese turihuriraho igitekerezo Kigali cyabo nuko bazagira isoko ryakorohereza mwarimu ariko iyo kugira ngo ribeho nabo bazarigiramo uruhare kuko ahari hose mu ngero batanze banyira ubwite nibo babigiramo uruhare ntabwo ari isoko baterura umuntu ngo uzagenda ujye mu iduka ry'umucuruzi wo gura ibintu ku mafaranga niba sukari igura 1000 ngo urayigura 500 utabigizemo uruhare there is a contribution bose aho babikora ku isi yose kugira ngo habe isoko ryihariye mwarimu azajyamo akagira percentage zigabanuka kunuze nuko nawe hari icyo wera contribute icyo rero nicyo gutekereza hamwe n'inzego zitandukanye muri ubwo buvugizi bavuze ariko nabo bakamenya ko bafitemo uruhare rwabo ikibazo cy'isoko rusange aba barimu basaba ngo babishingira ku mushahara bahabwa n'ibiciro biri ku isoko ryo hanze bityo ngo baramutse babonye isoko hari icyo byabafasha mu mibereho yabo Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Ngoma Meya hari wenda mwana bivuzeho ariko reka dufate nk'amasomo 30 mu ngiye mubivugaho bo bavugaga bagiranyije na za zigama CSS cyangwa se n'ubundi buryo nyine bwa borohereza n'amashuri azatangira mu kwa 9 twawe n'ikibazo cya COVID-19 ariko abarimu ntabwo musanga byabafasha cyane njye ntekereza yuko muri ari nacyo cyiza kuba uri butore n'ubutore intore ntiganye ishaka ibisubizo muri biya bitekerezo batanze abantu biceye hamwe bagasesengura harimo n'igisubizo n'igisubizo nange natanze hariya n'ubundi ntabwo ribuge kure yacyo kubera yuko niyo umuntu asesenguye ari ziranze kuzindi bavuze zifite aho zihurira zigira uruhare cyangwa umusanzu runaka zitanga mugiye kwiteganyiriza kugira ngo bazahurire ku isoko hanyuma kugeza ubuminzi turabona n'abadaso barabitangiye ariko hari n'izindi nzego zisanzwe bwitwe za leta mu zo bita caisse de solidarité mwarimu rero kuba yatekereje kuriya ni uwo gushyigikirwa mu gitekerezo ariko ntiyabe kuvuga ngo abantu bazakingigira gusaba gitekerereze mu birometero 100 cyangwa 200 nge ntarimo ni ukuvuga ngo abantu bakora table ronde n'abarimu bakabasaba ibitekerezo
bakareba mwarimu we yakora iki nkuko habayeho banki yawo mwarimu sako kandi birabafasha hari n'izindi incentives zigenda ziboneka n'ibyanye na ndetse hamberanga umwabonye ko hariho no gutekereza uko bakomeza amashuri yabo muri mu rwego rwa kaminuza na masters uko rero none niba bigiye no gutangira gutekereza ibya mibereho n'igize uburyo bwo kuvuga ngo mu rugo ndatahana iki nabyo abantu bakicarana bagashaka inzira kandi inzira mu Rwanda ntizijya zibura igitekerezo nka kiriya abanyarwanda aho tubera intwari turagihagukira tukicarira abantu bakareba feasibility uko cyakoreka bishobora kutaba uyu mwaka bishobora kuzakuza kuko umukuru w'igitekerezo bigari ubwo rero n'abari abatekereje igitekerezo cyaje ntabwo wagisubiza inyuma gutyo gusa nicyo kugarirwa hanyuma abantu bakavuga bakagipfundika bakamenya ngo hagiye gukorwa iki mu mwaka umwe 2035 murakoze cyane ubwo nanakuzwe gato narivuze ngo twagiranye na Zigama CCS ubwo ni nka Bishop ngiye ko nyawe yitwa ahubwo Zigama CCS twajya kwigiranya ahubwo na mwana musako ahubwo icyo nshatse no kuvuga ihani Kigali usanga bafite ni rondo shop iguru ry'abanyerondo urumva ro kuri mwarimu nawe ngoma mugomba kubitegeza bagafashanya turagenda dusati musozo w'ikiganiro cyacu ariko kubanga bw'ibimana hazo umuntu kuri telefone bamuduye twihuse dusigiranye iminota itatu kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu ubwo rero uwabageze ku murongo wa telefone yihutira yihuta twamwakira uhamagara abanyavurime ya televiziyo ye cyangwa se akagera irya yayo kugira ngo bigende neza ntabwo amagara yumva ngo bipfe gukunda aka karere rero mu gito ugiye kwakira umuntu alo BTN mwiriwe neza mwiriwe ninde tuvugana muhereye he gitekerezo cyanyu uravugana na Matien yego Matien ese ni mukeze kangu umunege wa rukumbere mu bikorwa remezo nashaka kubaza hari umuhanda uhuza akarere ka Ngoma na Bugesera bakaba batubwira ko bazawubaka bakawushyiramo kaburimbo ariko twarategereje twarahebye njye nda mwatubariza meya akagira ikintu adufasha niba wenda hari gahunda yari kububaka arakumva rwose reka yita gusubiza murakoze nawe murakoze Matie rwose ni byiza kandi ni isezerano kandi nsezerano twaritegereje nta nubwo bizatinda ntabwo ryasezerano rizatinda ibyangombwa byose bisabwa byose byaregeranijwe yaba ari amafaranga yaba ari inyigo yewe no kuzisubiramo icyo twita revision byarakozwe kugira ngo twari muri fase cyangwa icyiciro cyo kuguranira abaturage kubaha ingurane nabyo byarakozwe mu cyiciro bibiri icyiciro cya mbere cyararangiye abari bafite imitungo kuri umuhanda barabaruriwe kandi bahawe ingurane yabo ndetse no muri iki cyiciro kindi cya kabiri hamaze gukorwa ivugururwa ry'inyigo nabwo abagaragaye ko bazimurwa ku muhanda barabariwe batangiye no kubona amafaranga njyewe hamwe n'uriya muturage witwa Matie mfite icyizere mfite ibyiringiro by'isezerano rigiye gusohora vuba ahangaha ku buryo ntabwo mpamya ko bigombera n'umwaka kugira ngo tubone isuka atari isuka yahindi y'amacaku cyangwa isuka y'igembe iri muri uriya muhanda uzaduhuza n'akarere ka Bugesera ndetse kuko ari umuhanda umuzanakomeza ku ruhande rushyira amajyepfo byo byaranatangiye aho tuzahuriramo hagati umukuru w'igihugu yarasezeranye kandi isezerano irimo rirasohora yaratangiye gusohora mu gipande cyo hirya kandi nako tugiye gutangira ku buryo umuhanda uzirabura kandi tuzawugendamo ahubwo nabwira uriya muturage hamwe n'abagenzi bo ko batangira kwegeranya amafaranga bavana muri watermelon bavana mu binyomoro bavana muri za ntoki zabo mu bigori byabo kugira ngo hazabe harimo no kugendamo abantu bemye kuvuga ngo akagari ke keza ka siporo akagari ka phoenix cyangwa pinebaro moto ye nziza imodoka nziza ndetse batekereze no kugenda mu binyabiziga byabo bambuka bajya Bugesera bajya gutwara abagenzi bavuye ku kibuga cy'indege igihugu rero umukuru w'igihugu byose yarabiteguye birahari babitegereze bavuze ngo bitegereze bitinda bitegereze kubisha murakoze cyane meya murakoze benshi ku murongo wa telefone ngo bari ariko ntabwo bidukundiye gusa hari na message maze kubona zimwe zitandukanye bavuga ati kongo zikuru karere ka Ngoma hari na message nandi mumbona ati mwa yabonye umuyobozi umwungirije ngo ushoboye mapamba no nyiri dandi aho yo burugano murenge ya Kigali naho yazaga yabago wa mbere tuzana ibitekerezo by'umujyi ku buryo nabaze nkora blog ndavuga ngo hano i Kigali muturusha umujyi tukabarusha icyaro cya Jarama ariko noneho twabonye n'umuyobozi wabaye hano
hano batuzana n'ibitekerezo byo mugi kuburyo uramutsegezeyo ntago nabivuze ariko mu turavugurura umugi wacu tujyana kwisanisha na wa muhanda uri amuturage yavugaga umukuru w'igihugu yatwemereye tugiye kubona kugira ngo namazo yatazaba se neza n'abantu bo baragereka inzu kuzindi ndabira by'amashuri twaze tuvuga buri yaho zaganiraho nabyo muri no minsi tugiye kubyinjira namo n'abaturage twubaka ibyumba naho bishoboka tugereke nakoze cyane meye umwanya waturangiranye mwakoresha nk'umunota umwe mugira ubutumwa mugeza kuba bibadukurikiye dusoza ngira ngo muri uwo munota umwe cyo nakora cyambere no gushimira televiziyo ya BTN hanyuma kubera uburyo mutanga umusanzu ukomeye cyane mu kumenyekanisha ibikorwa abaturage bacu bakora cyangwa bakorerwa na leta yacu leta y'u Rwanda tukavuga ngo n'abaturage bacu uyu nguyu abari umwanya wo kwisanzura bayumva bayikurikire bayitangiye ibitekerezo turabashimiye rero dushimiye abaturage bacu badukurikiye dushimiye Mathieu dushimiye abaturage bagiye bakora za ibiganiro binyuramo attitude twita interact bacu uburyo babivuzemo by'intore z'intaramana guhiga kandi bafite icyerekezo cy'igihugu umutima w'igihugu nta kituma leta tutakishima kandi ngo dushimire n'ubuyobozi bwacu ubuyobozi ku isonganya kwa Perezida wa Repubulika utuma habaho n'ibyose ni televiziyo abanyarwanda bakabonaho batangira bisanzurira murakoze cyane meya reka natwe tubashimire mwakoze cyane murakoze namwe reka rero dushimire by'umwihariko nyine umuyobozi w'akarere ka Ngoma bwana Nambaje Aphrodise twari kumwe muri iki kiganiro ndetse ubwo birumvikana na team yose cyangwa se ubuyobozi bakorana nkuko bimeje gukorera ku ntego y'imihigo birumvikana ubwo rero bakomerezaho reka namwe tubashimire mwese mwari muduteze yombi mukomeza kunogerwa na gahunda BTN TV ikomeje kugenda ibategura kandi ibagezaho nge ndi selesene nayo bishoma uko nshimiye equipe technique yafashe kubanga bw'ibyuma mukomeze mugire ibihe byiza. Akarere ka Ngoma ni kamwe mu turere turindwi tugize intara y'Iburasirazuba kakaba kamwe 30 tugize igihugu cy'u Rwanda gafite imirenge 14 ariyo Gashanda Jarama Karembo Kazo Kibungo Mugesera Murama Mutenderi Remera Rukira Rukumberi Rurenge Sake na Zaza kari ku buso bwa kilometero kare 37 n'ibice 74 kakaba gatuwe n'abaturage barenga 338,562 562 batuye ku bucucike bwa kilometero kare 390 gahana imbibi n'uturere twa Rwamagana uburengerazuba bw'amajyaruguru akarere ka Kayonza uburasirazuba bw'amajyaruguru akarere ka Bugesera mu burengerazuba akarere ka Kirehe uburasirazuba bwako mu majyepfo yako hari komine ya Muyinga yo mu gihugu cy'u Burundi umujyi wa kakarere ni Kibungo na akarere k'ubuhinzi ubworozi ndetse n'ubukorikori by'umwihariko ubuhinzi bw'insina nibwo buza ku isonga kuko igitoki ari umwihariko wa kano karere ugereranije n'utundi turere tw'u Rwanda na akarere gakomeje imihigo mu kubaka ibikorwa remezo bijyanye n'icyerekezo ibirenze kuri ibi ishusho nyayo ubudasabwa akarere ka Ngoma ni kuri wa gatandatu tariki ya 27 Kamena umwaka 2022 hamwe n'umuyobozi w'akarere ka Ngoma bwana Aphrodise Nambaje muri studio za BTN TV